Kubashimira kandi twongeye kubaha ikaze, bakunzi ba Ruyenzi TV, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Rero uyu munsi ntabwo bisanzwe, ni ibintu bitari bikunze kubaho kuri Ruyenzi TV, ariko uyu munsi twagiye mu cyaro, twagiye gutembera, twagiye mu ivugabutumwa. Haleluya, haleluya! Yesu nashimwe cyane kandi nahabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya! Mu ivugabutumwa rero bibaye ngombwa ko tujya no gutembera mu mirima ngo turebe uko byifashe. Tugiye gushaka akagori ko kurya, kuko i Kigali ndabizi ko Abanyakigali mukunda ibigori pe, murabikunda, murabikunda. Yewe, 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 ntabwo byoroshye, ariko imisozi ni imisozi, imisozi ni miremire, murebe. Haleluya, haleluya! Yesu nashimwe cyane, Yesu nahimbazwe. Dore umuntu turi kumwe uri kudutembereza ni uriya dati. Banguka usuhuza abantu bo kuri Ruyenzi TV. Haleluya, haleluya! Umusozi watubereye umusozi, ntabwo byoroshye, ariko we arimo arahabirigita, icyo bita kuhabirigita. Uyu ni umushuti wanjye, nawe ni umukozi w'Imana, arasenga, niwe twagiye gusura, ndetse twari twajyanye no mu ivugabutumwa, aradutembereza. Rero ubu atujyanye no mu mirima kuduha ibigori tugiye kujyana mu rugo, tugashyira n'abandi twasize mu rugo. Ngaho basuhuze Muraho. abakunzi ba Ruyenzi TV. Amahoro y'Imana abane namwe mwese. Mbifurije umugisha w'Imana. Haleluya. Imana ibahezagire. Amina. Yesu nashimwe cyane. Uyu ni umushuti wanjye, nawe yahawe umugisha wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Urumva ko biryoshye cyane. Twaherukanaga kera, twari tumaze igihe tudaherukana, ariko ni ukuri Yesu yongera araduhuza. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Tuvuye ku murimo w'Imana. Ngaho gira icyo ubabwira ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Ndashima Imana ko nahuye na Ruyenzi Solange. Twari tumaze imyaka myinshi cyane igera muri 16 tutabonana. Amina. Twongeye turahura rero ubu. Aha turi gutembera, naho nkorera, ndubatse, mfite abana bane Amina. n'umugabo Uwiteka yampaye. Haleluya. Ndashima Uwiteka ko yanyunguriye umuryango. Amina. Namwe mwese mbifurije kubana mu mahoro y'Imana. Yesu Kirisito abane namwe mwese. Haleluya, haleluya. Ndabashimiye. Dati, none se ko maze navuga ko ari igihe gitoya ariko kitari kinini warinjiye muri Yesu, warakiriye Yesu nk'umukiza n'ubugingo bwawe, ni irihe tandukaniro, ni iki ubona cyabaye impinduka ku buzima bwawe? Tanga itandukaniro mbere utarahakira Yesu Kirisito n'umwami n'umukiza n'ubu ngubu, utubwire niba se hari inyungu wabonyemo, hari igihombo wabonyemo. Bwira abakunzi ba Ruyenzi TV. Inyungu nabonye muri Yesu, ugira umutima utuje kandi unoze. Haleluya. Ugakunda abantu bose uko bangana. Amina. Ukabana n'abantu mu mahoro. Amina. Ukubangamiye wowe ukamwerera imbuto. Haleluya. Nyamara kandi ukubangamiye ntumubona nk'umubi, ahubwo umubona nk'umwiza. Haleluya. Itandukaniro nabonye mu ubuzima bwo kwinjira muri Yesu ni uko Yesu yampaye umutima utuje kandi unoze, ikandinda ibiyobyabwenge, Amina. ukampa kubaha abantu. Amina. Nkabifuriza amahoro y'Imana muri Yesu Kirisito. Yego. Kandi icyo nifuriza umuntu wese waba unyumva ni uko yakwinjira muri Yesu, kuko muri Yesu nta gihombo kijya kibamo. Haleluya. Harinjira muri Yesu nabashaga kubona ibintu byose nk'ibibi, ubu ndabibona nk'ibyiza. Amina. Harinjira muri Yesu nabashaga kuba nashakisha akazi ahantu katari ngombwa. Amina. Ubu ndashima Imana yuko Imana inyobora kandi ikanyereka inzira za nyazo ngomba Haleluya. kunyuramo, Haleluya. zimpaye amahoro, zimpaye umutekano njye n'umuryango wanjye. Amina. Icyo rero mbifurije nk'abavandimwe bumva TV ya Ruyenzi, mbifurije kwinjira muri Yesu, mugakurikira Yesu, kuko muri Yesu. Nta gihombo na gito Haleluya. kibamo. Amina. Inzu yawe ntigihomba. Amina. Icyo mbifurije mu izina rya Yesu Haleluya, Kristo, haleluya. amahoro y'Imana abane namwe mwese. Umuvandimwe Dativa, Imana imuhe umugisha, aratubwiye ngo twinjire muri Yesu. Muri Yesu nta gihombo. Turananiwe, turimo turazamuka imisozi, n'ubundi tuvuye mu yindi misozi, ariko ijambo ryiza tubwiye ni uko atubwiye ngo twinjire muri Yesu, kuko muri Yesu nta gihombo, muri Yesu nta kibi kibamo, muri Yesu harimo umunezero gusa. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Rero ubu ngubu turimo turatambika tujya gusarura ibigori. Haleluya, haleluya. Urumva ko Imana yamugiriye neza, yamuhaye umugisha mu rugo, yamuhaye umugisha mu bana, ndetse imuha umugisha no mu byo guhinga. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Imana yo mu ijuru nihabwe icyubahiro. Nkomeje kubashimira rero abantu bakomeje kudutera inkunga, bakora subscribe, batera comment, n'abaduhamagara baduha ibitekerezo. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Murabyumva ko twahagiye, ntabwo biba byoroshye. Haleluya. Ariko muri Yesu niyo wazamuka umusozi biremera. Muri Yesu nta kidashoboka. Muri Yesu ibintu byose birashoboka. Haleluya. Reka rero dukomeze dusarure. Turakomeza kubabwira uko byifashe, kandi nkomeje kubasabira umugisha uturutse mu ijuru, nkomeje kubifuriza ibyiza biturutse mu gihugu cyo mu ijuru. Haleluya, haleluya. Imana y'amahoro ikomeze kubaha umugisha. Ndabakunda cyane mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amin.